Hello, iyi ni the focus akanaga sonye kagufi ariko gasobanutse. Filime tugiye kugeza uyu munsi yiswe Mission to Mars, wicare uguge neza ndabizi kuri buryoherwa. Filime yacu itangira twerekwa ikirori kiba cyateguye umugabo witwa Luke Graham ubwo wenda kujya mu isanzure. Iki kirori kiba cyuzuyemo abantu benshi batandukanye b'inshuti n'uyu mugabo babaje kumushimira no kumusezera. Imwe mu nshuti ziwe bitwa Jim McConnell yo ntabwo yabikunze ko bazajyana mu isanzure biturutse ku kuba abashize iminsi mike apfushije umugore we. Amashacu ahita twereka nyuma y'amezi 13 aho Luke Graham n'itsinda ryiwe babageze ku mubumbe wa Mars, ndetse abandi bantu batandukanye bakora mu itsinda rya NASA baba bari muri Amerika bari kureba ibiri kubera kuri Mars ku screen manini cyane. Iri tsinda riwe na Luke Graham batangira kuzenguruka uyu mubumbe wa Mars bagenda babona ibintu bisa nk'imisozi bitangaje cyane. Uko bagenda begera imbere ariko batangira kumva ibintu bimeze nk'urusaku, ariko bagahitamo kubyirengagiza ko bavuga ko bishobora kuba ari urusaku ruri guturuka mu marobo babajyanye. Iri tsinda uko rigenda ryegera imbere batangira kubona none ikintu kimeze nk'umusozi muremure cyane, ariko bakoresheje ibikoresho baba bazanye aho ngaho bakabona gikozwe mu cyuma. Birabatangaza cyane bakagenda begera imbere bagira ngo bagikamere neza, ariko uko bakomeza begera imbere bakabona ubutaka bahagazeho buri kugenda bwegera umusozi bigateza ibisa nk'umutingi tukuntu. Hagati ariko bakiri muri ibyo ngibyo bajya kubona haje ikintu kimeze nk'inkubi y'umuyaga kizengurutse wa musozi kiketa cyataka itsinda ry'abapilote ba NASA, aho birangira abangabo bose bahise bahaburira ubuzima hagasigara Luke Graham wenyine. Iyi nkubi y'umuyaga tubwirwa ko ibi gutezwa n'ikizwi nka electromagnetic pulse, tugenekereje mu Kinyarwanda ari ibijyanye na za rukuruzi. Ya nkubi y'umuyaga ariko irangiye twereka ko burya ibiri guturuka mu kintu kimeze nk'umutwe w'umuntu bivuze ko Mars yigeze guturwaho n'abantu. Amashusho yacu ahita twereka wa mugabo Luke Graham arimo aragerageza kohereza message ku isi. Biramukundira nubwo icyogajuru cyabo kiba cyangiritse n'ibyuma bari gukoresha bavugisha kuri space station iri ku isi nabyo ntabwo biri gukora neza, ariko bumva message yiwe aho ababwira ko abantu bigeze gutura kuri Mars. Ku rundi ruhande twerekwa ya nshuti ya Luke Graham Jim arimo aragerageza kubwira boss wabo Ray ngo bahite bohereza mission ako kanya ijya gutabara uyu mugabo. Uyu muboss ariko ntabwo bari gukozwa ibi ngibi kuko abafite ubwo ababwira ko batazi ibiri kuri uriya mubumbe. Ku rundi ruhande kandi uyu muboss ababwira ko atizeye Jim nyuma y'uko abaciye igihe gito apfushije umugore we. Undi mupilote w'ibyogajuru witwa Woody Allen abwira uyu muboss ko atagomba kurenganya Jim kuko buri muntu wese aramutse apfushije umugore ibyamubayeho ariko bizagenda. Yongeraho kandi ko uyu mugore witabye Imana n'umugabo we Jim ari bo bantu baba barakoze ubushakashatsi bwinshi bujyanye n'iyi misiyo yo kwerekeza kuri Mars, bityo Jim aba afite ubumenyi bwinshi cyane. Ibi ngibi bituma uyu muboss atangira kumva ko koko bafite ishingiro. Arabemerera tugahita twerekwa icyogajuru gihagurutse cyerekeje ku mubumbe wa Mars gutabara uyu Luke Graham. Iri tsinda riba rigiye ahangaha none rigizwe n'abapilote bane aribo Woody, umugore we Terry Fisher, Jim n'umutekinisiye uba witwa Phil Allmayer. Iyi misiyo igiye kuri Mars igiye gukora ubushakashatsi bwimbitse ku byahabereye ndetse bagatabara Luke Graham. Aba ngaho uko bagenda begera umubumbe wa Mars babona cya kintu kuko Luke yababwiraga kigihari. Ku rundi ruhande kandi babona ibintu bitatu bizimbye mu butaka aho bahita bakeka ko ariho Luke aba yarahambye bagenzi biwe baba barishwe na ya nkubi y'umuyaga. Acakanya gato kandi bakajya kubona indi nkubi y'umuyaga ibitewe na za rukuruzi iri kuba bituma baba batari kubona neza ibiri kubera kuri uwo mubumbe. Wa muboss Ray abahereza uburenganzira bwo guparika kuri Mars. Woody ariko hagati aho ajya kureba wa mugabo Jim agatungurwa no gusanga arimo arirebera agafilme k'ubukwe bwiwe aho aba yibuka ibihe yagiranye n'umugore we uwo aritabye Imana. Ku rundi ruhande twerekwa iri tsinda riri kwitegura guparika kuri Mars, ariko bakiri muri ibyo uko bagenda begera hasi bagatungurwa no kubona za kibona umwe zigongana n'icyogajuru cyabo. Ibi ngibi bituma cyangirikaho ndetse akaboko ka Phil kagakomerekeramo. Si ibyo gusa kandi icyogajuru cyabo kiba cyatobotse, bagerageza gushaka ahantu cyatobokeye kugira ngo bahakore, ariko neza bakahabura kubera uwo mwobo aba ari muto. Biba bisa nk'aho icyogajuru cyabo kigiye kugwa nabi. Hagati ariko wa mukobwa Terry Fisher
afata aka box kaba karimo ji akayimena mu kirere iyo ji ikaguruka yerekeza muri wa mwobo uri mu cyogajuru biketa bituma babona aba hatubutse Woody ahita yambara neza agasohoka hanze akajya gukora iki cyogajuru cyabo ku rundi ruhande kandi mindani Jim haburaho gatonga buri umwuka ariko bikarangira bamutabaye ntagira icyaba mu gukora iki cyogajuru ariko iri tsinda ntago riba ryamenye ko aho babika liquid methane icyagiranywe nka essence y'ibyogajuru haba hangiritse naho mu kwinjira mu cyogajuru cyabo bakacyatsa bagiye kwerekeza kuri Mars iyi liquid methane ita isohoka muri tank yabo ikameneka mu kirere ibituma bihura n'umuriro uturutse muri moteri hagahita haturika ibiteza kwangirika cyane ku cyogajuru cyabo nyuma yo kubura andi mahitamo iritsinda none ritaryambara ryose bagasohoka mu cyogajuru berekeza ukandi kogajuru gato kaba karimo liquid methane kaba karasizwe na cya cyogajuru cya Baruch Graham mu kugera mu isanzura ariko abangaba babona biri buze kubagora kukageraho kuko kaba kari hasi yabo ndetse karimo karagenda ku muvuduko urenze waba nyuma yo kubona ko igihe kiri kubagenda na Woody ahita akoresha ka methane abafite mu myambaro yiwe agakoresha yiha imbaraga zo kwegera imbere cyane biramukundira koko agafatisha umugozi kuri ka kogajuru kaba gatwaye liquid methane iba yasizwe na Baruch Graham ariko neza akimara gufatishaho agaciko mu kurekura aha ngaha bituma uyu nguyu atangira kuzenguruka mu isanzure yabuze uburyo agaruka ibi ngibi ntabwo bishimisha umugore we Terry Fisher kuko nawe ahita acomora umugozi wiwe agatangira kwerekeza ku mugabo wiwe ashaka kumutabara abagabo babiri babasigaye nyuma bagerageza kuza uyu mugore ariko agakomeza kanga mu kwegera imbere ariko Woody aramusezera akahita akuramo kasike mu isanzure ingi bituma ahita ahapfira uyu mugore yaramubona bikamuriza bya hatari mu by'ukuri ariko Woody aba yitanze kuko ababona nta kundi biribuze kugenda uyu mugore aragaruka agafatanya na bagenzi be babiri babasigaye bakerekeza kuri Mars mu yandi mashuturire kwa bahageze aho biteranya bagatangira gusubiranya icyogajuru kiba kiribuze kubasubiza ku isi aba kandi berekeza kuri cya cyogajuru cya Baruch Graham bagatangazwa no gusanga mindani ahaba abapilote hakimeze neza cyane berekeza kandi mu gace ka greenhouse aho baba bahingira ibyo kurya by'abapilote bagatungura no gusanga ibimera byabo byarakuze neza rwose nta kibazo Jim agerageza gukuramo kasike ngo yitegereze neza ariko akahita abona umuntu ufite ishoka amuhagaze inyuma arahindukira n'ubwoba bwinshi agatungura no gusanga ari Luke ukwitegereza Luke ariko abona asa nk'aho yahindutse Luke agerageza kumwataka yabaye nk'umusazi neza neza mugenda kumukubita ishoka Jim ahita amubwira amazina y'umugore we n'umwana we biketa bituma Luke agabanya akavuyo biba byaraturutse ku kuba uyu nguyu yarapfushije abapilote bose baba barazanye ahangaha ndetse ahamaze amezi menshi ari wenyine nta wundi muntu arabona muri icyo gihe cyose Luke atangira kuganiriza aba bagenzi biwe ibyo we n'itsinda ryo ryabonye kuva bagira ahangaha birimo cya kintu kimeze nk'isura y'umuntu cyo kiri kuri wa musozi barakomeza bakaganira ndetse akabwira ko yafashe n'amajwi yihariye ameze nk'ay'abantu bigeze gutura kuri uyu mubumbe wa Mars Luke kandi abwira ko mu mezi yose amaze aho ngaho yagerageje gukura mesaje muri ayo majwi agasanga bisa nk'aho ari mesaje iba yarasizwe n'umuntu wigeze gutura aho ngaho kuri Mars nyuma y'amasaha abapilote barimo barakora ubushakashatsi baza kumva bya bintu bisa nk'aho ari mesaje ziba ziri aho ngaho atari mesaje gusa iyi mesaje ngo ibisaba gushyiramo amazina y'ibizwi nka chromosome kugira ngo ubuzuze DNA z'umuntu waturutse kuri Mars itsinda ngo ryarigeze kugera aho ngaho rishyiramo mesaje itari yo bigatuma bose bahita bapfa Jim abwira ko bo bagomba gushyiramo kode ya nyayo bakamenya icyo biri butange baganira ku gisubizo bagahita bohereza akamodoka kakajyana kode zirimo iyi mesaje kuri cya kintu kimeze nka yasura y'umuntu mesaje yabo icamo neza bagatangira kubona ibintu bisa nk'urumuri biri kwaka hafi yacyo wa mugabo umutekinisiye ngo ni Phil asigara inyuma ari gukora icyogajuru kiba kiri bubasubize ku isi abandi uko ari batatu bakerekeza kuri rwa rumuri ruba rwaturutse kuri cya kintu kimeze nk'isura y'umuntu kureba ibyo ari byo aba baragenda
bakinjira mu karyango kaba kafungutse muri cyakiriki kimeze nk'isura ariko mu kugiramo imiryango ikahita yikinga bituma dokumeza kuganira na Phil babasize hanze mu kwitegereza ariko aho ngaho baza gusanga ikirere cyawo gisa nk'aho kimeze nk'icyo kwisi neza neza abangaba bita bituma bakuramo kasike zabo kugira ngo bahumeke neza mu kwigira imbere babona abantu basa nk'aho harimo kumba k'umukara aho basangamo ibishushanyo by'imibumbe biri muri 3D bari ibiryo koranabuhanga rikabatangaza cyane nyuma yagiye gato kandi bajya kubona ikintu kimeze nka message yo mu buryo bw'amashusho ibizwi nka hologram gitungutse aho ngaho kimeze nka alien gita gitangira kubabwira iby'amateka y'uyu mubumbe wa Mars uburyo kera hari ameze neza hari ubuzima burya bwose uyu mubumbe ngo wa Mars wari umeze neza rwose hari ubuzima hari amazi hanatuwe ibereko ngo byaje guhinduka ubwo ikibuye giturutse mu isanzure cyawo kubiseho biketa byangiriza ibidukikije kuri Mars ibindi ngo byatumye bake mu bari basigaye bafata ibyogajuru bakerekeza gushaka ahandi hantu bajye gutura gusa ibyo gusa kandi bamwe muri abangaba baragiye ku mubumbe w'isi ariko ngo abaroherejwe bameze nk'utubakteriya duto cyane tukagenda dukura tuvamo inyamaswa kugeza havuyemo abantu baba batuye kuri iyi si y'uyu munsi kuko babantu bari batuye kuri Mars baba barabyifuje iyi message yabwira ko buryo bwose abantu batuye ku isi y'uyu munsi bose bagiye baturuka kuri Mars kuko baba baroherejwe bameze nk'utu tunyamaswa duto cyane tuzwi nka bacteria biba bivuze ko buryo abantu bose batuye ku isi aribo aliens iri shusho rirangiza kuba message rikita ibabwira ati mufatane mwese amwoko kuko twese turi bamwe ibingibi birabatangaza cyane rya shusho ari nakuri itarigenda ribura ahita afunguka akantu kameze nk'urumuri kabereka noneho indi mibumbe abantu baba baravumbuye ishobora guturwaho n'abantu ku rundi ruhande Phil uburi hanze abona uburyo abahamagara agatangira kubabwira ko indi nkubi y'umuyaga yenda gusatira aho baba baherereye ndetse ko bakwiye gusohoka vuba kugira ngo bataza guheramo mu kwitegura kugenda ariko Jim arabatungura akababwira ko we agiye gusigara aho ngaho ukaba yifuza kujya gukora ubushakashatsi ku yindi mibumbe iba yaravumbuwe n'abantu bari batuye kuri Mars bashaka kumuhagarika ariko bakagira bakemeza ko Jim abahora yifuza kuzazenguruka isanzure bagahitamo kumukwama wa mugore ngo ni Terry ahereza Jim agashanete kaba kagizwe n'icyogajuru kaba kerekana ko bazahora ari inshuti Terry na Luke Graham berekeza hanze naho Jim we akinjira mu kintu kimeze nk'akazeru kigahita kivamo akogajuru gato kamuzamura mu isanzure Jim ari kuri muri aka kantu abatangiye kugira ubwoba bari kwibaza uburyo abagiye kubaho ubuzima bwo kwizera abantu bari batuye ahangaha kuri Mars uko gakomeza kazamuka atangira kubona harimo haraza ibintu bimeze nk'amazi bikomeza bizamuka byegera hejuru bigero bikamurengera umutwe agafata umwuka wiwe kugira ngo atahita apfa ariko byagero bikamunanira agerageza guhumeka akabona buryo bwose aya mazi aba yahumekerwamo ibingi bishimisha cyane Jim utangiye gutekereza ko noneho atangiye ubuzima bwiwe bundi bushya ndako aba ari kubona amashusho yahashize hiwe akahita asezera buri muntu wese mu mashusho yacu ya nyuma twerekwa cyacyogajuru cy'abantu basubiye ku isi kizamuka gica mu isanzure ariko bakahita babona cyacyogajuru kirimo Jim kibaciyeho ku speed itangaje cyane aba bose bahita basezera Jim bamwifuriza urugendo rwiza aha niho agafilme kacu karangiye utundi dufilme twiza ngo tungutu ukora like usharing video ku nshuti zawe unakande subscribe tuzahure ubutaha iyi ni The Focus ciao ciao